Yes, reka nizere ko mumeze neza cyane mwebwe mudukurikirana hano kuri Bikorwa Official, ikaze. So tugiye kugaruka ku bahanzi batatu nyarwanda bahataniye ibihembo bya Hip Hop Award. Ni amakuru dukesha ikinyamakuru cy'inyarwanda. Abahanzi b'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana harimo Ngabo Medard Jobert uzwi nka Meddy, ndetse na Adrien Misigaro hamwe na Mugisha Robinson ariwe Producer Element, bashyizwe ku rutonde rw'abahanzi banyuranye bo muri Afurika bahataniye ibihembo bya Hip Hop Award. Bigiye gutangwa ku nshuro ya 13 kandi bihataniwe mu byiciro 12. Muri 2023 byari bihatanyemo indirimbo Fou de Toi ya Bruce Melody, Element na Ross Kana, ndetse n'indirimbo Bonane ya DJ Pius yakoranye na Aline Sano na Bushali. Ariko muri bose nta n'umwe wigeze wegukana igikombe ubwo byatangwaga muri 2023. So urutonde rwashyizwe hanze n'abategura ibi bihembo rugaragaraho amazina y'abahanzi bakomeye cyane abo mu gihugu cya Uganda, u Rwanda ndetse na Nigeria. Ni mu gihe ibirori byo gutanga ibi bihembo bizaba ku itariki 15 Ugushyingo, bibereye muri Kampala Serena Hotel muri Uganda. So Producer Element wo muri 155 AM yashyizwe muri iki cyiciro cy'umugabo mwiza wo mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba, East Africa Best Artist. Wow, reka vuga ati wow, congratulation kuri Element. Aho rero Element ahatanye n'abarimo Ben wo muri Kenya, Diamond Platinum, Drama T, Joshua Baraka, Mbosso, Navio, Sheebah ndetse na Zuchu. Abo nibo bahataniye mu cyiciro kimwe na Producer Element. Hanyuma kandi ni mu gihe Meddy ndetse na Adrien Misigaro bahatanye muri ibi bihembo binyuze mu cyiciro cy'indirimbo nziza yo mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba, aribyo East Africa Best Act Song. Babikesha indirimbo yo kuramya no guhimbaza Imana bise Niyo Ndirimbo bakoranye. Iyi niyo rero yabashe kubatambutsa muri aya marushanwa. Meddy ndetse na Misigaro bahatanye n'indirimbo nka Mapoza ya Diamond Platinum, I Want You ya Ben, Huwa Mwaka ya Rayvanny, Mad Infinity ya Navio, Umechelewa ya Mbosso, Kosho ya Drama T, Zawadi ya Zuchu na Dadi Posilimu ndetse na Dalila ya Joshua Baraka. So guys, reka dutegereze turebe ninde uzegukana iyi award ya hip hop izatangirwa muri Kampala ejo bundi. Reka turebe se Element niba ari umwe mu banyamahirwe, se reka turebe niba Meddy afatanyije na Adrien Misigaro bafite amahirwe yo kwegukana iri rushanwa cyangwa se iyi award, cyangwa se n'abandi, dore ko harimo abahanzi benshi batandukanye twagiye tugarukaho. So guys, tubashimiye ko muba mwadukurikiranye muri benshi, tubashimiye ko mukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Natwe dukora ibishoboka byose ngo tubagezeho amakuru agezwe mu ruganda rw'imyidagaduro. Naho mu zindi nkuru ziri bukurikireho, bye.